conférence de soutien à la paix dans la région des Grands Lacs qui se déroulait hier à Paris. Emmanuel Macron. Umunyamakuru atangiye agira ati mu mpera z'inama yo gushyigikira amahoro mu karere k'ibiyaga bigari yabereye i Paris ejo hashize, Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yatangaje ko hatanzwe inkunga irenga miliyari 1.5 z'amayero ndetse n'ifungurwa ry'inzira zizewe zizatuma ubutabazi bugera muri Goma mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu minsi iri imbere nyuma y'iyo nama turaganira na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Bwana Olivier Jean Patrick Nduhungirehe. Mwiriwe neza kandi murakoze kuba mwatwemereye kuduha umwanya. Olivier Nduhungirehe yahise amwikiza ati mwiriwe murakoze cyane. Umunyamakuru ati mbere na mbere iyi nama wayibonye ute wowe n'igihugu cyawe muyifata mute? Ni igikorwa cyiza cyangwa hari ibyo mwakemanze? Minisitiri Nduhungirehe ati ni igikorwa cyiza cyane kuko cyari kibanze ku bikorwa by'ubutabazi n'ubufasha ku kibazo cy'ubumuntu, kandi ibyo ni ingenzi. U Rwanda rwitabiriye iyi nama rufite intego yo gushakira hamwe ukaba ubufasha bushobora kugera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho ikibazo kiri. Ariko nk'uko bisanzwe mu mpera z'iyo nama byongeye kugaragaramo gukoresha nabi politike n'amagambo y'ibirego bidafite ishingiro byatangajwe na Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko asanzwe abikora. Nubwo bimeze bityo, iyo nama yari ingenzi cyane kuko hatanzwe isezerano ry'inkunga ya miliyari 1.5 z'amayero izafasha mu bikorwa by'ubutabazi muri aka karere. Umunyamakuru ati ku bijyanye n'iyo nkunga hari icyo u Rwanda ruzashyiramo mu minsi cyangwa mu byumweru biri imbere. Minisitiri Nduhungirehe ati u Rwanda rusanzwe rutanga umusanzu uhoraho mu gushakira umuti ikibazo cy'ubutabazi muri aka karere. Urugero, mu gihe cy'intambara ya Goma twafunguye imipaka yacu tukakira ibihumbi by'impunzi z'abanyekongo, harimo n'abasirikare ba Kongo ndetse n'abandi banyamahanga barimo n'abanyaburayi bari bafatanyije n'igisirikare cya Kongo. Bityo rero tuzakomeza kugira uruhare mu kongera imbaraga ku buryo ubuzima bw'abaturage b'akarere bushobora kongera kumera neza. Umunyamakuru yongera amubaza ati iyo nkunga ya miliyoni 1.5 z'amayero zatangajwe na Perezida Macron izayoborwa mu buryo bwumvikanweho n'ibihugu by'akarere? Minisitiri Nduhungirehe ati yego, kuko ibihugu byo mu karere bifite uruhare mu gushaka umuti w'iki kibazo. U Rwanda nk'igihugu gituranye na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nacyo cyagize ingaruka zikomeye. Ubu dufite impunzi z'abanyekongo zirenga ibihumbi 80 ziri mu Rwanda, ariko ikibazo gihari nuko kuva muri Mutarama uyu mwaka impunzi 5 z'abanyekongo 5,000 zari mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zasubiye mu Rwanda, ariko leta ya Kongo niyiteguye kwakira ibihumbi 80. Bose bagomba gusubira iwabo. Ni ikibazo gikomeye kuko leta ya Kongo ivuga ko itizera ubwenegihugu bw'abo bantu, ikemeza ko batari abanyekongo by'ukuri. Ibi byose bishingiye kuri teori ya grand remplacement, isimburwa ry'abaturage ivugwa na Perezida Felix Tshisekedi, ahavuga ko hari abaturage b'amahanga basimbura abanyekongo bo mu burasirazuba. Ibyo bikaba ari ibinyoma bidafite ishingiro. Umunyamakuru yongera amubaza ati Perezida Emmanuel Macron yatangaje kandi ko agiye gufungura inzira z'ubutabazi cyane cyane i Goma. Wowe wavuze ko Paris idashobora gufungura ikibuga cy'indege cya Goma kuko abafitanye isano nabyo batari mu biganiro, kandi urubuga rukwiye rwo kubivugiraho ari Doha. Ushobora kudusobanurira icyo wavugaga? Minisitiri Nduhungirehe ati mu by'ukuri nta tandukaniro rinini riri hagati y'ibitekerezo by'u Rwanda n'iby'Ubufaransa. Nk'uko mwabyumvise ku musozo w'iyo nama, Perezida Emmanuel yasabye ko Qatar ariyo iri guhagararira ibiganiro bya Doha ikomeza gukorana n'impande zombi kugira ngo harebwe uko ikibuga cy'indege cya Goma cyafungurwa mu buryo bunoze. No mu kiganiro n'abanyamakuru, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ubufaransa Jean-Noël Barrot yavuze ko iyo ngingo izaganirwaho kandi igafatirwa umwanzuro muri Doha, aho ibiganiro hagati ya leta ya Kongo na AFC M23 birimo kubera. Niho honyine
habereye urubuga rwemewe kuko ariho AFC M23 iri ku meza amwe na leta ya Kinshasa. Ariko hari ikibazo twagaragaje ejo hashize. Iyo tuvuga ku gufungura ikibuga cy'indege cya Goma, tugomba no kwibuka ikibazo cy'umutekano kuko kugeza uyu munsi ingabo za leta ya Kongo ziracyarasa ku birindiro bya AFC M23, bikaba ari ukwica amasezerano y'ihagarikwa ry'imirwano. Bararasa no ku baturage b'abasivile bakoresha indege z'intambara na drones, mu gihe umwuka w'urwango rw'amoko urimo kuzamuka cyane. Ibyo byose binyuranyije n'iby'impande zombi zari zemeye mu itangazo ryasohotse kuwa gatanu ushize. Umunyamakuru ati abayobozi bamwe muri Kongo bavuga ko ibyo Macron yatangaje byo gufungura ikibuga cya Goma bidakwiye kandi bigaragaza gutambamira souverinité yabo cyangwa ubusugire bw'igihugu cyabo. Ese wowe ushyigikiye iyo mvugo? Minisitiri Nduhungirehe ati oya, twe tuvuga ko ari ikibazo cyagombye kuganirwa hagati ya leta ya Kongo na AFC M23 kuko aribo bireba. Ibyo nibyo byavuzwe kandi na Macron ubwe ko ari ibiganiro bigomba gukomereza idoha hagati y'impande zombi. Icyo tugomba kwirinda ni ukuvuga ngo igihugu kimwe gifata icyemezo gikomeye kitavuye mu biganiro by'impande zose. Umunyamakuru ati ese wumva ko M23 yagombaga kwitabira iyi nama ya Paris? Minisitiri Nduhungirehe ati oya, ntabwo byari bikwiye kuko iyo nama yari ihuje ibihugu bya leta byo mu karere k'ibiyaga bigari byatumijwe n'Ubufaransa. Ntabwo yari inama yahuje imitwe cyangwa andi mashyirahamwe atari aya leta. Ku Rwanda rero nta kibazo kirimo, twari dutumiwe nk'igihugu cy'ubuyobozi cy'akarere kandi iyo nama y'i Paris niyuzuza izindi simbura izindi nama. Hari kandi inama y'i Washington igamije gukemura ibibazo hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku rwego rw'ubufatanye bwa diplomasi. Umunyamakuru ati ese wumva iyo nama y'i Paris ishobora kunganira cyangwa gufasha gushyira mu bikorwa ibyemeranyijweho i Washington? Minisitiri Nduhungirehe ati yego rwose, iyo nama y'i Paris yibanze cyane ku bibazo by'ubutabazi n'ubumuntu, mu gihe amasezerano y'i Washington yo yibanda ku bibazo by'umutekano n'ubufatanye bw'ubukungu. Hariho ibijyanye no gufatanya mu kurwanya FDLR no kurengera ubukungu n'ubuhahirane hagati y'u Rwanda na Kongo hifashishwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abandi bafatanyabikorwa. Kandi hari n'ibiganiro bya Doha byibanda ku ruhande rwa politiki n'ibiganiro hagati ya leta ya Kongo na AFC M23. Ibyo byose bigize urwego rwa Washington rufatanya n'izindi nzira zose mu gushakira amahoro akarere k'ibiyaga bigari. Umunyamakuru ati bwana minisitiri rero iyi nama y'i Paris nk'uko twabibonye yibanze ku bibazo by'ubutabazi n'ubumuntu, ariko hari n'amasezerano mwagiranye na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo i Washington mu kwezi kwa kane mu biro bya White House byayobowe n'ubuyobozi bwa Donald Trump icyo gihe. Ese kuva icyo gihe mwabonye impinduka zifatika ku butaka? Minisitiri Nduhungirehe ati yego, hari impinduka nziza zabonetse mu rwego rwa diplomasi i Washington kuko ibiganiro biracyakomeje hagati y'impande zombi kandi hari urwego rushinzwe kugenzura ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano. Ariko ku butaka cyane cyane mu burasirazuba bwa Kongo haracyari ibibazo bikomeye birimo nk'ibyo navuze mbere. Ibitero bya buri munsi by'ingabo za Kongo FARDC ku birindiro bya AFC M23 bikaba binyuranyije n'amasezerano yo guhagarika imirwano. Hari kandi imyumvire y'urwango ikomeje gukwirakwizwa mu gihugu igamije kwibasira abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, cyane cyane abanyamurenge n'abatutsi ba Kongo. Ariko hari n'ibindi bibazo bibiri bikomeye. Icyambere ni ikibazo cy'abacanshuro, abameriseneri barimo n'abanyakolombia bakorana na sosiyete y'abanyamerika yitwa Blackwater bageze ku butaka bwa Kongo mu buryo bunyuranyije n'amategeko
mpuzamahanga. Icya kabiri, hari abasirikare barenga ibihumbi 14 b'abarundi bari muri Kongo nabo bitabiriye ibikorwa bya gisirikare, kandi ibyo byarushijeho guhungabanya ubuzima n'umutekano w'abaturage, cyane cyane abo mu bwoko bw'abanyamulenge n'abatutsi b'abasivile. Umunyamakuru ati reka tugaruke ku kibazo cya FDLR. Mu minsi ishize ingabo za Kongo zatangaje ko zigiye gusaba abarwanyi bose ba FDLR gushyira intwaro hasi, bitaba ibyo bakazahura n'ibikorwa byo kubaka intwaro cyangwa kubafata ku ngufu. Mwe mu byakira mute? Mu byita intambwe nziza? Minisitiri Nduhungirehe nibyo ni intambwe nziza mu magambo, ariko icyo dushaka ni ukureba ibikorwa bifatika ku butaka. Kugeza ubu iryo tangazo ntiryakurikiwe n'ibikorwa, kandi ni kimwe mu by'u Rwanda rwahoraga rusaba kunesha no guca burundu FDLR. Ariko nk'uko biteganywa n'amasezerano y'amahoro y'i Washington, si amagambo gusa, ahubwo tugomba kubona neutralisation effective, ni ukuvuga kugabanya intwaro no kubakura ku butaka koko. Iyo batangiye turabyishimira, ariko kugeza ubu ntabwo turabibona. FDLR ziracyahari, ziracyakorana n'ingabo za Kongo. Umunyamakuru ati none se igihe icyo gikorwa cyo kwambura intwaro FDLR cyaba cyararangiye? Wumva byatanga iki mu rugendo rwo kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Kongo? Minisitiri Nduhungirehe ati byaba ari intambwe ikomeye cyane mu gushyira mu bikorwa amasezerano y'amahoro. Nk'uko bigaragara mu masezerano ya Washington, tugomba gukemura ikibazo cy'umutekano, tugakuraho FDLR burundu, hanyuma tukabona inzira yo kubaka amahoro arambye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko kugeza ubu ibyo ntibiragerwaho, kuko ubona leta ya Kinshasa ikomeje no gukoresha bamwe mu barwanyi ba FDLR bari mu Burayi, harimo n'abari hano mu Bufaransa, kugira ngo bahungabanye u Rwanda. Ibyo ni ibintu bitari byiza habe na gato. Umunyamakuru ati bwana minisitiri, leta yanyu ishinjwa na ONU n'ibihugu byinshi by'i Burayi ko ishyigikira umutwe wa AFC M23 mu burasirazuba bwa Kongo. Benshi basaba ko u Rwanda rukura abasirikare barwo muri ako karere. Murabyakira mute cyangwa byakira mute? Minisitiri Nduhungirehe ati ibyo birego byagiye bivugwa kenshi, ariko kuri nuko amasezerano ya Washington ariyo aduhuza, ntabwo ari ibyo abandi bavuga. Ayo masezerano asaba ko FDLR zisenywa, kandi iyo bigeze kwishyirwa mu bikorwa bivuze ko n'ingamba zose z'ubwirinzi u Rwanda rwashyizeho zikurwaho. Ibyo byavuzwe mu masezerano si amagambo y'abanyapolitiki cyangwa ibinyamakuru. Ku bijyanye na M23 nabo bafite amasezerano ari gukurikiranwa i Doha, aho ibiganiro n'ubuhuza biri gukorwa na Katari. Ubu niyo minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Katari yatangaje ko mu cyumweru gitaha hateganyijwe gusinywa amasezerano y'amahoro y'ingenzi agizwe n'ibice 5 bikubiyemo ibibazo bya politiki, umutekano, ubukungu n'ubutabazi. Bityo hari icyizere cy'uko Doha hashobora kuvamo intambwe zikomeye. Umunyamakuru ati ariko raporo z'umuryango w'abibumbye zemeza ko abasirikare b'u Rwanda bari ku butaka bwa Kongo bafatanya n'ingabo za M23. Ibyo urabyemera? Minisitiri Nduhungirehe ati oya, twarabihakanye kenshi. U Rwanda ntirufite ingabo muri Kongo, ahubwo rwafashe ingamba z'ubwirinzi kugira ngo rwirinde ibitero byashoboraga guterwa ku butaka bwarwo byaturutse kuri FDLR cyangwa ku zindi ngabo za Kongo zafashwaga n'amahanga mu rwego rwo gutera u Rwanda. Mujye mwibuka ko Perezida Felix Tshisekedi ubwe yigeze kuvuga ko azatera Kigali kandi ko azakura ubutegetsi bw'u Rwanda. Niyo mpamvu twafashe ingamba z'ubwirinzi, ariko ntitwigeze twohereza ingabo ku butaka bwa Kongo, kandi tugomba kwibuka ko M23 ari umutwe uhagarariye abaturage bavuga ikinyarwanda mu burasirazuba bwa Kongo, cyane cyane abatutsi n'abanyamurenge bamaze imyaka myinshi bahohoterwa, batotezwa, banirukanwa mu gihugu cyabo bwite. Ubu barimo kuganira na leta yabo ku meza amwe, kandi dufite icyizere ko ibyo biganiro bizasoza ari amasezerano y'amahoro arambye.
umunyamakuru arongera ati ariko leta ya Kongo iyo ivuga ibinyuranye n'ibyo wowe uvuga hano, wakwemera ko hashyirwaho ubugenzuzi mpuzamahanga bwigenga bushyirwaho n'umuryango w'abibumbye kugira ngo hagaragare ukuri? Minisitiri Nduhungirehe ati oya, ntabwo ari ngombwa gushyiraho izindi nzira nshya kuko ibisanzwe bihari mu masezerano y'I Washington no muri gahunda y'i Doha harimo ibikoresho byihariye byo kugenzura. Mécanisme de vérification, hari mécanisme conjoint de coordination sécuritaire, urwego rusanzwe rugenzura ibikorwa byo kurwanya FDL no gushyira mu bikorwa amasezerano y'umutekano. Uru rwego rumaze guterana inshuro 3 kandi no muri Doha impande zombi ziherutse kwemeranya ko ari mécanisme de vérification du cessez-le-feu, uburyo bwo kugenzura ihagarikwa ry'imirwano. Bityo rero urwego ruhari nta mpamvu yo kongera gushyiraho urundi. Umunyamakuru ati mu gusoza inteko y'Uburayi yasabye ko ihagarikwa ry'amasezerano hagati y'u Rwanda n'ubumwe bw'Uburayi ku bijyanye n'ibikoresho by'ingenzi kugeza igihe u Rwanda rureka kwivanga muri Kongo. Ubyakira uti? Minisitiri Nduhungirehe ati ibyo si bishya. Inteko y'Uburayi isanzwe isohora imyanzuro nk'iyo cyane cyane bitewe n'abadepite bake bashukishwa n'amatsinda y'abanyekongo cyangwa abayoboke b'amashyaka y'abanyapolitike b'abanyarwanda bari mu mahanga. Ariko ibyo ntibihungabanya ubufatanye bwacu mu karere. Dufite umushinga w'ubufatanye mu bukungu Rwanda RDC Regional Integration Framework, Rwanda DRC Regional Integration Framework, ugamije gushora imari hamwe mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro no kongera agaciro ku murongo w'ibikomoka kuri ayo mabuye. Ku itariki 3 Ukwakira, intumwa zombi z'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zari zabanje kumvikana kuri ayo masezerano, ariko nyuma Perezida Tshisekedi yategetse intumwa ze kutayasinya. Nubwo bimeze bityo, twizeye ko mu minsi iri imbere ibintu bizasubira mu buryo. Umunyamakuru yasoje amushimira cyane ati murakoze cyane bwana Minisitiri kudusubiza kuri ibi bibazo byose. Olivier Jean Patrick Nduhungirehe ati ninjye bashimiye, murakoze cyane. Olivier Nduhungirehe, monsieur le ministre, merci d'avoir répondu à nos questions ce soir. Merci. C'est moi qui vous remercie.